N'ubukwe sha, wagakorana n'ubukwe rwose, uri umugeni ukagashyira ku ikanzu ku madolari yawe angahe? 9. Hari igihe usanga ari nk'abavandimwe ariko badahuje goût. Iwacu rero twe ntabwo twambarira ama goût, usanga twambarira nyine kugira ngo wambare. Ntabwo wabona imyenda umuvandimwe aguhaye ngo ujye ngo kandi igukwiye, ikubereye, ngo ujye kuzana ibintu byo kuvanga izi ngizi ngo si goût zanjye, ngo ibiki n'ibiki. Ikintu iyo kigukwiye, akenshi kubera ubushobozi bukeya gihita gihinduka goût yawe. Niko iwacu bimera rero. Good morning, guys. Nako si good morning, ahubwo muraho, mumeze gute guys? Twaraburanye, haciye iminsi, ni ukuri haraciye igihe kinini cyane, cyenda nko kugera nk'ukwezi. Duherukana kera Mwiza ajya koga bufi. So guys, twari twaraburanye, ariko uyu munsi ndavuze ati reka nze, Imana imbabarire imbaraga, noneho nzane ishyaka, sibyo? Rero ngiye kubatembereza ahantu nabemeye kubatembereza. Cyakoze iyi summer iranchallenginga, ikajya ihora igwamo imvura, biratuyobera neza, kuko ibintu bimaze kujya ku murongo. Ngiye kubatembereza mu isoko bita Village de Valeur. Ni isoko, ni bumwe mu bwoko bw'isoko bubamo ibintu bya second hand. Ahangaha hano haba amasoko menshi arimo ibintu bya second hand, ibintu nyine byakoreshejwe, amacaguwa. Njye n'iwacu nakundaga nyine ibintu bya caguwa. Ngiye kuri batembereza murebe ukuntu haba harimo ibintu byiza. Hari abantu benshi bagera ahangaha ugasanga mwazanye nk'ibintu mukuye iwacu, uzi ngo ni icy'imbeho wenda, ni urugero, wakigeza hano ugasanga si gishoboye guhangana n'imbeho ya hano, ntikigire icyo kikumarira. Cyangwa se ukaza ukazana nk'inkweto, wageze hano ugasanga ni igifi, cyangwa se ugasanga ntishobora guhangana na neige ya hano. Ariko aya masoko, ku bantu batarafatisha ubuzima, cyangwa se ku bandi bantu wenda sinzi ko nabyita, ni isoko rishobora kugufasha mu gihe ukiri kuzamuka, mu gihe ukiri kwiyubaka, mu gihe ukiri, uretse ko n'aba seniors bayahahiramo, kuko barimo ibintu byiza cyane kandi bishyashya. Tugiye kuri Village de Valeur y'ahantu hitwa Jean Talon, kuko zigira amoko menshi nyine, ziba ziri ahantu henshi. Hano isoko riba rifite branche ahantu henshi. So rero ubwo ngubwo ndashaka kugendana namwe, kandi nizeye ko mwari muri amahoro, Umwami Yesu abarinze, natwe tumeze neza cyane, turarwoshe. Mwah! Ngiye kujyana na daddy wanjye, turi kumwe, sibyo? Turaza kuza kwishimira kubana namwe, kandi twizere yuko mwari muryoshye, muryohewe nk'uko natwe turyohewe, sibyo? Karibu, karibu, karibu. Kuko akenshi abantu bagirana ugasanga nk'ibintu birahenze bishyashya, ibintu bishyashya birahenze. Ariko muri Village de Valeur, kuko abazungu ntabwo bisaba ngo yambare imyenda paka ishaje, ntabwo bisaba ngo yitunarike mu mwenda kwa kundi iwacu umuntu agura ikintu ugasanga ntabwo kigukwiye neza, ukajya guhatiriza kwitsindagiramo, ukavuga uti nzajya mpfa kuwambara nubwo umbangamiye. Abazungu ntabwo ibyo abyihanganira. Abazungu agura urukweto ari rushyashya ruguze amadolari 100, yajya kugerageza kurufunga wenda, n'urugero nk'akamashini kakavunika, n'urugero, cyangwa se kakigonda, izo stress ntiyazihandlinga, ahita arujyana muri Village de Valeur. Cyangwa se ugasanga yaguze nk'umwenda, arawigera asanga hari ahantu bitari kugenda neza nyine, nta byo kuretusha, nta byo kujyana ku mutayeri, nta by'iki. Ni uko kuntu nyine iyo myenda igenda iboneka. Cyangwa se kubera ko twebwe hano nta bantu, abantu nta miryango baba bafite, ugasanga nk'umuntu wenda, n'urugero, muri summer yarananutse, muri winter arabyibushye, niba ngombwa ko ajya kugura indi myenda, yindi yakoreshaga muri summer yashize ntabwo azayambara. Baba bafite amafaranga ahagije, azagenda ajye kugura iyindi ku isoko, noneho ya yindi yambaye muri summer ishize agahita ayijyana ku isoko. Nanjye nzabereka ukuntu njyana imyenda y'umwana wanjye, kuko umwana wanjye noneho arayisiga, ugasanga saison izaza atakibasha kuyambara. Nuko ukuntu ubundi caguwa muri make zigenda ziboneka. Nzabasobanurira uburyo ni bwinshi, ndaza gukomeza kugenda mbasobanurira inzira zigenda zibonekamo. Nitugera mu isoko rero muri buze kuza kurikunda. Ngenda rikunda cyane nyine, ndahakunda pe. Ariko nuko caguwa yari yarankukiyemo nkiba no mu Rwanda. So rero ngayo nguko, ugeze hano ugasanga ntabwo ufite ibintu ukeneye, ujya muri iyo Village de Valeur cyangwa se Renaissance, ahantu hose urandika ngo friperie muri GPS ikakwereka, sibyo? Guys, it will be nice to be with you. Urantwara. Guys, twahagurutse, twagiye. Phew! Ndagenda mbaganiriza buke buke kubera ko urugendo rusa nkaho rutari rutoya, tugenda tuganiraho buke buke. Nari ndi kubabwira nyine ama Village de Valeur cyangwa se amasoko nk'ayo ngayo y'ibintu bya second hand, usanga harimo ibintu bishyashya. Ntabwo abazungu bagigira nka kuri iwacu tugigira, ugasanga wambaye ikintu paka upfuye. Ntabwo ari uko nguko biba bimeze, cyangwa se cyanagusiga ubona kitakiri kuri gahunda yawe, kitakigukwiye, si ibintu nk'ibyo ngibyo waragisize nako. Nubwo tuvuga ese kuki tuvuga ngo umwenda ngo waransize? Umwenda hari ahantu ujya, cyangwa nitwe tuba twarawusize? Ako kantu njya ngatekereza iyo ndi kubivuga kenshi, nkumva ndigaye. So gusa icyo nshaka kuvuga, ubu nka gutyo akenshi usanga iwacu umwenda uwusize, nitwe tuwusiga. Uwusize ugasanga ujya kuwuha murumuna wawe cyangwa se mukuru wawe. Hano abazungu ntabwo ubwo bujajwa babugira. Ibyo bintu rwose hari igihe usanga ari nk'abavandimwe ariko badahuje goût. Iwacu rero twe ntabwo twambarira ama goût, usanga twambarira nyine kugira ngo wambare. Ntabwo wabona imyenda umuvandimwe aguhaye ngo ujye ngo kandi igukwiye, ikubereye, ngo ujye kuzana ibintu byo kwanga izi ngizi ngo si goût zanjye, ngo ibiki n'ibiki. Ikintu iyo kigukwiye, akenshi kubera ubushobozi bukeya gihita gihinduka goût yawe. Niko iwacu bimera. Rero ubwo ni uko kuntu ibintu biboneka mu ma Village de Valeur, usanga ari byinshi cyane kandi byiza kandi bishyashya. Nkagira inama y'abantu baza ari bashyashya cyangwa se abantu badakunda kwambara, uretse ko n'ama marque yabamo, ibintu bya marque bibamo, usangamo rwose nk'inkweto ya marque ukumirwa kandi ari nshyashya, ugasanga nk'umuntu ntiyayambaye. Njye nzabereka inkweto nigeze kugurayo nshyashya itarigeze ikandagira hasi, ndibaza ni iki cyatumye umuntu agura. Ubu nsigaye nyine akenshi iyo nguzeho ikintu ndibaza: iki kintu ko mbona ari gishyashya, ni iki cyatumye umuntu akizana nyine? Nsanga izo nkweto akamashini kazifunga ku ruhande kari karavunitseho akantu gatoya. Iri parike yagerageje nko kuzifunga, akazamurira inyuma, imashini igaturika. Ako kamashini kazamura gafungura ukahita kagahita kazamuka. Ibyo nta muzungu wajya kubisitaragoringa. Twebwe iwacu uriyaranje, ugahita ushaka ukuntu ubigenza, ukiyaranje iyo mashini ukajya uyifunga ukanayifungura, ariko ntabwo umuzungu yajya kurwana n'ibyo bintu, never, hejuru y'amadolari 100 cyangwa 50, no. Ni uko kuntu hano tuba dufite ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo mu ma Village de Valeur. Abashoboye rero bafite uburyo barabifata byinshi, bakabikusanya, bakabirundarunda, bakabyohereza muri Afurika. Ubwo utagize uwagize ubushobozi cyangwa se uwagize umutima n'imbaraga abijyana muri Village de Valeur cyangwa se muri Renaissance cyangwa se mu mafuriperi atandukanye. Ariko noneho utagize ibyo ngibyo byose, tuba dufite ibisanduku hano ku muhanda, hafi hagiye hari nka hari hegereye nk'ihuriro ry'abantu benshi. Noneho aho ngaho tukaza tugashyiramo iyo myenda tutagikeneye, izo nkweto tutagikeneye, ibyo bikoresho tutagikeneye. Noneho ba bantu badafite ubushobozi cyangwa se sinzi ukuntu biba bimeze bakaza, cyangwa abandi batoragura amacaguwa bagira gute, bakazaza kubitoraguramo, noneho bakajya babitwara, babiha abantu bo mu miryango, babyohereza iwabo mu miryango yabo kugira ngo bidapfa ubusa gutyo nyine. Udashoboye nabo ibyo ngibyo kubijyana aho ngaho muri ibyo bibido baba baragiye bashyira ahantu hagiye hahurira abantu benshi, akabijugunya muri poubelle. Ngayo nguko. Ningera muri iryo soko rero ndaza kuza kubatembereza murebe ukuntu ibintu biba byifashe. Biba biryoshye, biba ari byiza cyane, sibyo? Mumbwira andi makuru yanyu, mwari mumeze gute? Mwiza wanjye bari kunyitaho, ngiye kugenda mbatembereza umujyi hagati aho ngaho, sibyo? Abantu bankunze mwiyemeje kunga inyuma, tuzagera nayo sha. Umva, tuzagera nayo, nanjye sinzabaryamisha. Ngiye kujya mbatembereza ahantu heza, mbatembereze mu bintu bidasanzwe bya hano. Dore Samiri ku murongo muri aka gahe ka sama. Ni ukuri ntabwo nta kintu muzamburana. Nzajya niyeranja muri aya masaha y'umugoroba nyuma y'akazi, kujya gufata umwana n'iki, ibyo byose niyeranje, mfata isaha imwe mvuga ati: "Uyu munsi ndatembereza abantu ahantu habiri cyangwa hatatu." Basi wenda kurya ku munsi wenda ngiye kiraho nka video ebyiri, si byaba ari ibyo ngibyo. So guys, see you rero muri village. Ngiye kubashyiramo akantu gato, akantu tugiye kugenda heza cyane nkunda, muze kuza kuhakunda, muze kuza kugakunda. Biragenda neza. Uzi ko ushobora kuza ugahagarara aha ngaha mu mpande nka kwa kundi aba yakujujubije, ugahagararamo hano ku ruhande, ugakubitamo ibinyotero, ugakemura ukamwitaho. Ibibazo byawe. Gusa polisi hari igihe iza igashaka kumenya icyakubayeho. Ahubwo ntiyakiguhanira. Ah, ah. Aho wemerewe kuhagarara ushaka kuba ugize nahaye ikibazo. Chance, ariko iwacu birahabara. Iwacu disi naho bizahagera, tujye twubaka imihanda, dusigaze n'igice cya urgence cyangwa se ahantu polisi ishobora guca bibaye ngombwa, cyangwa se umuntu ugize ikibazo mu bari. Uretse ko wenda hano tuba dufite n'ubwo burushyi. Iwacu ugendana umwana, ukagendana n'umukozi, reka aho kugenda mwitaho. Iwacu disi hari umuhanda umwe ngo ugerekeranye, oya, cyakoze ubu twahita ibiri kubera nuriya ku Kinamba, ubwo n'undi wubatse Kicukiro wavuga ko ari ibiri. None aha ngaha ahubwo imihanda itagerekeranye niyo mikeya kurusha igerekeranye. Natwe ariko tuzagera kuri uru rwego nko mu myaka 500 iri imbere, igihugu cyacu kizaba kigeze kuri uru rwego aho usanga ahantu hose. Ariko se ubundi iyi mihanda yakwirwamo? Ukurikije uko igihugu kingana, mbanze nabwo bitakwirwamo. Gusa izaba iryoshye nyine, igihugu cyacu kizaba kiryoshye gifite ku buryo kabisa ukireba ukavuga uti kweri. Iriya highway hano turenze, sibyo? Hano kuri iriya rond-point yo hariya kuri bino bitaro turenze, yo ubwayo yaba ari Nyabugogo yose, no mu mujyi uhafatanije. Niho ibikorwa remezo byasigara hehe? Ni ukuvuga ngo bafashe mu mujyi no Nyabugogo bakahafatanya, nibwo havamo imbuga yakwirwamo iyi mihanda ingana gutya hano turenze. Aho nyumvira rero, turacyafite urugendo rurerure cyane, n'ingano y'igihugu nayo igomba gukunda. Iyi metro niyo mbere nategaga. Ardenne basohoye ehe iri soko rya Ardenne. Bakobwa beza mutuye hano hafi y'iwacu, mujye murizamo, riri Jean Talon. Ardenne Jean Talon basohoye imyenda hanze ku biciro bike cyane, bakubise hasi ibiciro ni nk'iby'imineke. Hano ni hariya hepfo. Umuntu mbanza ari nkagiye kujya. Twahageze, murabona Dollarama, murabona hepfo ya gato handitse ngo Village des Valeurs. Hey! Sohotsemo aratashye, buriya yarizindukiyemo. Aba ni abaje guhaha. Murabona urukweto shaka ntari going wewe na nambara isengeri gusa, ibindi si ngombwa. Murebe urugero ibyo nababwiye ngo nta kintu kiba kiri hano gishaje. Aha ni muri caguwa, ariko murebe nk'uru rukweto ntirwigeze rukandagira hasi, ntabwo rwigeze rugenda, nirwo mpingukiyeho, ntabwo rwigeze rugenda. Please, ni ukuvuga ngo fatira amafaranga ari kugura. Hari igihe uyu muntu arugura yarutumye online, agahita asanga ntirumukwiye, akareba process zo kurusubizayo rukazagaruka, akarutegereza, agahita abivamo, agafata decision yo kuvuga ngo ndaruzana muri Village de Valeurs, barushyire kuri barugurishe, nka barugurishe nyine nk'ikintu cya barugurishe nka caguwa. Dore n'akandi kagenzi kako, nako ni ruzungu Pya! Gashyashya ku madorari 17 yawe. Ugiye kuri online ukareba nko aka kako nakagura, ni size yanjye iyi ngiyi. Ugiye nko kuri Amazon, sibyo? Aturebe ko umunyabyumba yakambara. Ikirenge cyanjye ni kinini. Ugiye nko kuri Amazon inkweto wasanga ari nk'amadolari 100. Ugiye nko kuri Amazon wasanga inkweto ari nk'amadolari nka 70 cyangwa 80, ariko hano ubu ngubu iri kuri 17. Rero njye nagira inama abantu muza muri bashyashya, please ntimugapfushe ubusa amafaranga mujya kugura ibintu bihenze mu masoko ahenze. Ibintu bishyashya birahenze hano. Nyine nta gahunda y'inkweto nzanye, nje kubatembereza, ariko nshobora no kwigira nyine mukareba ukuntu. Reba nk'aka gakweto ukuntu karyoshye. Aka gakweto wagakorana n'ubukwe sha, wagakorana n'ubukwe rwose, uri umugeni ukagashyira ku ikanzu ku madolari yawe angahe? 9. Kandi ubwo iyo tuvuga amadolari 9, njye nyabara mu gaciro k'amafaranga ya hano. Ntabwo mvuga 9000 nk'uko iwacu. Iyi nkweto ni nshyashya, ntigeze ikandagira hasi, amadolari 11. Ntabwo mvuga 11,000 nk'uko iwacu mu bibara. Njye mbibara nk'1100, kuko agaciro umuntu, umwanya umuntu akoreramo 10,000, amadolari 10 hano, niwo mwanya umuntu akoreramo amadolari 1000 iwacu. Niyo mpamvu mba numva bihendutse cyane. Wow. Guys, ko ariko ntasize vernis? Oya, nsize vernis. Aka gakweto nubwo gaciriritse, gaciye bugufi, zikaba ari keza rata. Urabona ko atambereye. Hano ku rwa kabiri bashyizeho kiriya kintu cy'icyatsi ku buryo nta muntu wazitwara atazishyushya. Zikari so cute cyane. Umwana akundaga inkweto zifite itari iteye gutya iheze. Bigeze kungura bodaboda zimeze ko ndara amajoro 3 ntasinziriye, mbyuka nkareba, nkazitondeka, rwari hirya nkarushyira hino kugira ngo hatagira umuntu uziba. Ariko bana be. Guys, umva kanze mbatembereze no mu bindi bintu. Guys, izi taburo tugiye kuzigura imwe amadolari 25, 25, ariko ni nziza cyane, zirafitinga n'inzu yacu. Imyenda y'imisego, amatara y'amoko atandukanye, baba bagiye bapurasa ikintu ku mwanya wacyo. Hariya hepfo ni amabags, amacharijeri n'ama écouteurs, aya ni amacouvre-lit. Hariya nta kintu kitabamo, aho hose ni couvre-lit n'udusego hejuru, imisego. Aya ni amashuka yo hasi, top. Izi ni top, ziriya ni bottom, ziriya ni izo hasi, aya ngaya nayo hejuru. Aha ngaha njya ngo nday'umweru. So umva, ibintu hano ni bizungu. Ndababwiye ati umva, amacouvre-lit nanone, amashuka. Umva, hano hari ibintu byiza, ndababwiye: amasogisi, imyenda n'amasengeri y'abagore, imipira, style zose mubona nsapa nyinshi nzigurira muri iri soko. Singiye kubabeshya, wenda not exactement hano, ariko no mu yandi masoko nkayo. Murebe nk'aka kantu, tuvugishije ukuri, nk'aka kantu urabona wakanenga iki, guys? Sibyo? Si ngaho nguko, isoko ririmo ibintu byose: imyambaro y'abagabo, imyambaro y'abagore, ikintu cyose wumva nyine kibaho gikenerwa n'umuntu kiri muri iri soko. Mwakoze kubana nanjye, twongere kubonana ntashye. Mureke mpaye ndabereka ibyo ndaza kuza kugura. Guys, mumeze gute? Mureke mbatere story. Areba, barimo barinjiramo, bagiye kubasohora. Umva, imashini zisikana zagize ikibazo cya connexion. Ubu ngubu ibintu byacu, ibyo buri wese yatoye babyanditseho amazina, turagiye, tuzagaruka. Nuko vlog tuyisoje aho yatari. Ntabwo twakomeza gutegereza tutazi igihe ibi bintu bya connexion biri buze kuza gukemukira. Ariko ndabona amasoko yose byegeranye ko biri kugenda. Tugiye gushyira amazina yanyu. Turabireservinga for 2 days. Muzajya mugaruka, buri wese afate ibyo yari yatoranije, yishyure, abone kubicyura. Nyine nababwiye ngo ndabereka utuntu twiza nahisemo. Hano nahisemo utuntu twiza turi so cute. Umva, ubwo ni uko kuntu turaburije, dutashye nta kintu ducyuye. Turagiye, tuzagaruka tunywemo. Anyway, mwakoze kubana nanjye, ndabashimiye, ndabasezeye, turatashye, sibyo? Ntabwo uyu muhanda mwuzanamo murawuzi, mwarawumenyeye, ni rwo mucamo ngiye gusenga. Hano ni hafi yo kuri église aho dusengera, ni rwo nkunyuramo, murawumenyeye. Icyo nababwira cyo, mugire amahoro, Imana ibarinde. Aka ni agace kamwe. Mugire amahoro, Imana ibarinde, sibyo? Turabakunda cyane, ciao, mwakoze cyane. Ariko nyine mwumve ukuntu birangiye nabi pe. Kugenda mu isoko ukitoranyiriza utuntu, warangiza bati ntabwo bikunda, ati connection ziranze, mutahe, muzagaruka kubireba. Ubu se ntabonye umwanya? Bavuze ngo utabonye umwanya mu minsi 2 cyangwa ingahe, bahita bayisubiza mu yindi. Ibaze kujya kujonjora umwenda wari wakunze, ukajya gushakisha nanone, byaba ari akazi katoroshye. So guys, ngayo nguko rero.